Muraho neza? Uyu munsi tariki ya 1 z'ukwa 8 2019 twagiye kuzana inkwavu zacu za mbere zo kugeragerezaho. Ntabwo ari uko umushinga wacu ari igerageza, ahubwo ni ukugira ngo tuzazane izindi nyinshi zuzuye cya kiraro cyacu tumaze kumenya neza uburyo zororwa. Iyi ni Tohoza Inoti YouTube channel ibigira imishinga yunguka mu buryo butangaje washoye make, ikabereka video intambwe ku yindi mu kuyishyira mu bikorwa. None twari tubonye iyi shashi yuzanye inyuma ugira ngo ni imfizi, siyo yaba nziza kurusha iriya twari dufite? Ni ushingiye kuki? Twe twarebeye ku biro. Mutarebera ku biro, murebe izo mbahari, kuko aho kugira ngo uhe urukwavu nugira ngo urugo rukunanire ngo rwanze kubyara, cyaba ari ikibazo. Byaba ari ikibazo. Kuba rufite n'ibiro bishyira. Inkwavu ntabwo zigomba kubyibuha cyane. Zigomba kubyara. Okay. Ngaha rero tukaba dutwaye ubwoko butatu: New Zealand, California na Chinchilla. Abana banjye bazihaye amazina, usibye rumwe rutabonye izina bitewe n'uko mfite abana bakeya. Mukurikire. Uru rwitwa Bella, ni ishashi yo mu bwoko bwa New Zealand. Uru rwitwa Miru, ni imfizi yo mu bwoko bwa Californian. Uru rwitwa Clara, ni ishashi yo mu bwoko bwa New Zealand. Uru rwitwa Shemsa, ni ishashi yo mu bwoko bwa Chinchilla. Uru nta zina rwabonye, ariko nta kundi byagenda kuko tutabona amazina y'inkwavu ibihumbi tuzorora, tuzajya tuziha amakode. Niyo wakunze ibyo dukora, kanda like, ukande no kuri subscribe, n'iyo nzogera ntuyibagirwe kugira ngo ujye ukomeza gukurikirana Tohoza Inoti.